Nkomeze ngushimire cyane wowe ukunda Rugaju Rigan Sports. Twamaze kurenga 300,000 ni ikimenyetso cy'uko mu byukuri mwakoze akazi gakomeye cyane. Ibyumweru 2 nibwo bigiye kuzura, ndabashimira cyane kuba ibi bintu bigeze aho bigeze, ndabishima cyane. Mbibutsa yuko dushobora gukomeza kugenda dusharinga ahantu hatandukanye mu magroupe ku nshuti ndetse n'abandi bantu tuzi bakunda umupira, yewe n'abatawukunda ukabwira uti aha hantu habera ibintu byiza, unyuzamo urebe. Update nkeya ku ma equipe dukunda, reka duhere mu equipe ya Manchester United ifite amakuru menshi. Nifashishije Fabrizio Romano ma credit cyane, numwe mu bantu nigira ibintu byinshi akabaganire kuri Manchester United. Kuri ubu ngubu bamwita Victor Osimhen, abarirwa agaciro ka £150 million n'equipe ya Napoli. Perezida De Laurentiis yavuze yuko atagurishwa, ariko byibura ko n'uwatekereza kumugura atajya munsi y'ayo mafaranga. £150 million mani iravuga iti ni amafaranga menshi bikabije, ntabwo twayishyura uriya mukinnyi. Bisa naho ngo interest ikipe ikizisigaranye kuri Victor Osimhen kuri ubu ni ikipe ya Paris Saint Germain. Mani irasa naho kuri uwo rutahizamu itarimo. Kuri Harry Kane mani ifite impungenge zimwe. Harry Kane ikipe ya Tottenham ntishaka kumugurisha, na Kane ubwe ntagaragaza gupusa bihambaye nk'umuntu ushaka gusohoka muri Tottenham. Mani kavuga iti dushobora gukomeza kugenda tumwirukaho bikarangira Amerikato irangiye tutamubonye, none n'abandi batakabeza twakabaye tuzana ugasanga ntitwabaguze, bigasa naho nayo ishaka kuva muri ibyo bintu byo gukurikira Harry Kane. Nibyo nababwiraga ubushize, birakwiye yuko we niba uri umukino habaho commitment, habaho uruhare rwawe ugaragaze kushaka ikipe. Ama ikipe ubanza urangizanye na club, mani ivuge ngo twe na Harry Kane twarumvikanye na agency nabo muhagarariye ibyo tuzamuhemba n'imyaka n'ibindi, turasa naho turi kuri page imwe n'umukinnyi ari committed. None umukinnyi nawe ni turangizanya agira uruhare mu kumenyesha club ye, ubwo ni agency, please mumfashe nge muri mani. Ikipe ijya kuri stage ya kabiri yo kuganira na mugenzi wayo na kipe ngenzi yayo ibwira iti umukinnyi wanyu twaramushimye muze tuganire. So ikibazo gihari rero, ari Kane ntapusa ngo abishake cyane, kandi na Tottenham ntishaka kugurisha. Ni nkuko naza muri iri duka nkavuga ngo ndifuza uyu mupira, ariko Peter nyiri duka ni Nyamirambo nkabona ntashaka kugurisha umupira, nuko atari umuntu nawo ngo uvuge uruhare rwawo, nuko bigenda. Ubwo rero harimo icyo kibazo gikomeye cyane cy'uko Man United naho irashaka kureka ibintu bya Kane. Umusore witwa Ramus ni umusore w'umuhanga cyane watakira Atalanta Hotland, byakabaye bako Man U yakabaye ari wishyiraho umutima. Ikibazo nawe ikipe ya Atalanta nyuma yo kubona yitwaye neza sinzi ibitego 9 muri Atalanta mu mikino 32 ya Serie A, ni umusore ukiri muto ku myaka 21, barabona ko ama ekipe menshi abuze abataka, baravuga ati twamukipinga sezimwe tukazamuryamo £100,000,000. Uyu musore mu mwaka umushize yabarirwaga £45,000,000, kuri ubu ikipe yarazitumbagije irimo irazigira 75,000,000. Mani kavuga ati 75,000,000 ku bitego 9 sezimwe ni amafaranga menshi. Ikipe kandi nayo ntishaka kumurekura, abati uyu mwana aratanga icyizere tumukipe inzi ndi sezimwe agaciro kahita kazamuka kagera kuri £100,000,000. Mwibazanu Real Madrid iri kwatakisha umusore witwa Joseru Perez, yavuze ko nawundi bazagura. Mwibazanu Chelsea ijya kugura umusore witwa Nicolas Jackson. Mwibaza ukuntu Man U ubu ngubu ifite Martial kuri point yagiye gutera abasore bitwa Bawe Gos, birakwereka ko hari karanse, hari ikibazo cya ba rutahizamu Burayi. Ikipe kubona umwataka mwiza ukiri muto bagenda aho imyaka myinshi bikomeje kubingora abahizi, ni nako no muri Man U bimeze. Man U ibintu bya Neymar byavuzwe mu gihe cyashize ntago byari bihari cyane, kubera ko Man U manze mu byibuke ntirabona ownership, ntirabona nyirayo. Naho ngo igizagurwa nibwo imbaraga ku transfer ziziyongera zikaba zifite wenda uburyo zanasunika ibintu. Ariko ikizwe Paris Saint-Germain nyuma yuko abonye umutoza Enrique wabanye na Neymar, Neymar yitwaye neza muri ya MSN, ubwo bari kumwe na Messi na Suarez na Neymar nyine, ya indi yatwaye igikombe cya Champions League na Enrique, aricyo Barcelona 2014-2015. Enrique ngo ni umuntu ukunda cyane Neymar, ngo amufata nk'umukinnyi umwe mu nkingi za mwamba we na Mbappe bakubakirwa projet ya Paris Saint-Germain ishaka Champions League. Bivuga ngo naho kuri Man U amahirwe yo kumubona iki gihe ni make. Ibyo byose tuvuze kuri Man U birimo no kuba bashaka umudefenseur central, birimo no kuba Man U ivuga ati dushobora kuba twatekereza kuba twakongeramo rutahizamu, ibyo byose n'indi myanya Man U yatekereza bishingiye ku kintu kimwe n'umuzamu byubakiye ku kintu kimwe. Ownership kwanze banze iboneke, ikipe banze ibone nyirayo. Ese ragumanwa na family Greza? Ese rafatwa na bari abanya Qatar Sheikh Jassim? Ese rajya kwa Salat Cryf
uriya mukino wa mbere w'umwongereza ikiri bubeho nuko ikipe nimara kugira nyirayo byanga bikunda azagira cyakora ku isoko ibyo nibyo bitegerejwe ngaya ari muri Man U ubwo reka dutegereza turebe uko bizagenda muri Manchester City umutoza w'ikipe ya Manchester City Pep Guardiola yagize ibintu yagiye atangaza kwa kinyi batandukanye birazwi ko wa kanseri atari yishimye ariko ngo ibiganiro babitangiye barifuza kumugumana bakamurinda kujya muri Bayern Guardiola aravuga ati nanone ntago turi butakaza abakinyi bose kuko arabizi neza ko Bernardo Silva muri Saudi Arabia nabo bahagurutse Paris Saint-Germain iramushaka Barcelona yo nta mafaranga ifite wenda yapfa kumwona muri iki gihe ariko uko bimeze kose aravuga ati Kyle Walker mutangira ibiganiro murebe ko yakongera Guardiola ubwe arifuza yuko yakongera amasezerano ni nako bimeze kuri Gundogan yavuze ati ni umukinnyi mwiza udasanzwe turamushaka na Barcelona iramushaka ntiyabihishe ati narabimubwiye ko najya muri Barca azabonye ikipe nziza na Barca azabonye umukinnyi mwiza Guardiola ntagesha amana kamutima kabisa yabigeza kuri Barca ariko aravuga ati turifuza kumugumana kuko natwe turi ikipe nziza ubwo Gundogan we yavuze yuko future cyangwa azaza he club azakinira hatari hasobanuka kugeza kuri ubu nta kipe bari bemeranye ubwo ari kumva impande zose icyo zimwo faringa cyangwa icyo zimuha cyamukururira ku joining ikipe runaka hari ibyo Barca imuha hari n'ibyo Man City imuha hari amasezerano Barca imuha igihe agomba kumara hari yo Man City zamuha azashyira ku meza we na agency ye barebe ikibashyira mu nyungu hanyuma bafata umwanzuro hari na projet n'umushinga muzankoresha mutenzakina n'ibindi n'ibindi ibyo biraho kuri Irkay Gundogan birasa naho iyo res Arsenal tayirimo mu byumve neza Arsenal niyo mpamvu umuntu yashyize imbaraga kuri Declan kuri Gundogan birasa naho biri hagati ya Man City na Barca cyane hagati y'imwe muri izo nashobora kwerekeza hanyuma muri Man City barifuza nanone Jasko Gvardiol birasa naho nanone bishobotse American Report ashobora gusohoka akaba yajya mu makipe yo muri Espagne mwabanye kwa naye anatwaye igikombe cya UEFA Nations League na Spain ubwo yagize igikombe cya kane muri major trophies we na ba Rodri bakina na Espagne umva ko no mwaka wabaye umwaka udasanzwe hanyuma muri Arsenal ari nyikomojeho gato ya Arsenal kuri ubu ngubu ngo yihaye gahunda yuko ushaka kurangiza deal ebyiri mu gihe cya vuba twari twabivuze ariko none iminsi bayi clarifye ntibigomba ngo kurenza iminsi 10 barashaka abakinnyi kiva muri international break mbere yo kujya mu mavakansi n'imiryango yabo babiri Declan Rice ndetse n'uwitwa Kai Havertz barashaka guhita babasinyisha bigahita birangira ngo niyo gahunda bafite rwose ngo bitarenze nka 25 z'uku kwezi Arsenal yashaka gufinaliza izo deal ebyiri kubera impamvu ebyiri Arsenal ifite ubwoba bw'uko nitinda muri izo deal andi ma ekipa ziyongera ashaka abakinnyi ashobora kuba menshi ku isoko none kisanga bayikatiye bakajya handi kubera yuko yatinze muri deal murabizi wenga byakundaga kumuho cyane agatinda mu bintu bikarangira bipfuye so Arsenal nawo hanishyize umutima yarashaka kurangiza feri hakiri kare hanyuma mu ikipe ya Chelsea bagiye gutakaza umusore Hakim Ziyech ndetse na Kalidou Koulibaly yewe na Mendy bose bashobora kwerekeza icyarimwe muri Saudi Arabia mu makipe atandukanye nabonye Sefere umuyobozi wa FIFA avuga yuko ngo Saudi Arabia ngo ibyaho naho bizanga bikamera nk'ibyo muri China naho baguza abakinnyi benshi bakuze bikarangira mu gihe gito ya projet ifeyirinze we yabagiraga inama yuko ngo bagomba kugura abakinnyi bakiri bato bakubaka ama academy kugira ngo umupira wabo utere imbere ariko se wenda projet yabo yubakiye kukumenyekanisha igihugu biciye mu profile manini wenda ntagara kuba ngo bagire abakinnyi batoya wenda ngo umupira wabo ngo uzamukire mu bene gihugu hari uburyo bubiri bwo gucuruza umupira hari uburyo bwo kufata nk'umwuga mu gihugu mukawugira nyina abantu bakawukina bagatsinda bagatwara ibikombe bigahinduka akazi hakabicyaka biri cyo kuvuga ngo twebwe sports turahindura nk'uburyo bwo gucuruza ibindi bintu biri imbere mu gihugu ni na politiki urebye u Rwanda rufite cyane ya sports hub urugero iyo uzanye bar ukubaka convention n'andi ma hotel buri umuntu we yatekereza ko convention ari iri bwunguke gusa ariko byumve neza uburyo za Saudi Arabia zibara ibirayi umucuruzi umuhinzi wo mukino cyahinze nibyo bijyanwa muri hoteli muri Radisson bigatekwa cyangwa muri convention umuntu ufite imodoka hano mu Rwanda nziza niwe bazakodeshereza hanyuma se umuntu ucuruza amazi niba ari inyange aya mazi niya zanyobwa umuntu ucuruza imbuto nizo bazafata bakoremo ji urumva ko muri rusange hari ibintu byinshi bicurujwe gusa umuntu akumva yuko
wenda ngo bari yaje haje iki abakinnyi bakonsomye ibyo bintu hari amafaranga agiye kuri wa muturage wo hasi reka mbyitu Saudi Arabia nayo ibara gutyo turashobora gufata umupira tukamenyekanisha ibindi bintu bikorerwa muri Saudi Arabia bikadufasha abantu mu kugira imbaraga muri politique mu kurobinga mu kwakira imikino itandukanye nk'igikombe cy'isi bifuza mu kumenyekanisha neza izina ry'igihugu kubera yo kuhora urenterese umupira urakundwa ibyo byose bikazanira igihugu izindi mbaraga andi maboko gucuruza no gutera imbere no kumenyekana birushijeho n'izindi business zikaboneraho kuzamuka bitari kuvuga ngo ibyo twashoye mu mupira muri abakinnyi byagarutse binyuze mu kibuga oya bikagaruka biturutse mu bindi bintu bishamikiye kuzima bw'igihugu bitari umupira gusa nibyo rero nuko ibihugu bigenda bitekereza gahunda ni nuko rero umupira kuri ubumeze reka mbashimire babwire yuko aka kantu mukumve neza umupira w'amaguru ubaye ari igihugu ufashe amafaranga ari muri football muri rusange ku isi FIFA na ma confederation nibiki cyabari igihugu cya 57 ku isi gikize cyabari igihugu cya 57 ku isi gikize umva ko umupira w'amafaranga menshi hanyuma kuca abantu batawushoramo mushoremo rero mureke nibihugu bishoremo n'ama equipe awushoremo shimire cyane number 1 Peter Style Rwanda ni duka ryiza riherereye Nyamirambo ricuruza imyenda myiza cyane ricuruza inkweto nziza cyane ricuruza ibintu by'abahungu ndetse n'abakobwa bigezweho ibyo byose niba ushaka kwambara neza ni ukwiye kuba wambarira nanjye nshaka kwambara neza nahanza ni Nyamirambo nimero yabo rero kwayibereka kabisa biroroshye ni 07/788/3522 ni ruguru ya Tamtam I Nyamirambo niho ubasanga ubwo rero namwe muhagere ubwo mbone uko kwabwira nti mukore comment mu sharing ibintu tubishyire ku rundi rwego munabwira abandi ba subscribing thank you ubwo tuzagaruka muzindi update ubutahaye rwa Rugan I'm out.